tubifurije ikaze ribihe byiza kuri iki gicamunsi cyo ku itariki 22 z'ukwezi kwa munani mwaka 2024 tugaruse rero mu makuru akomeje kugenda avugirwa ku butaka bwa Republika iharanira demokarasi ya Kongo aho rero ibintu bikomeje kugenda biba ku buryo bukomeye cyane aho intambara ikomeje kugenda iba hagati y'igisirikare cya Republika iharanira demokarasi ya Kongo ndetse n'umutwe twaje intwaro wa M23 bikomeje kugenda bifata urwego rukomeye cyane mu gihe kandi umusirikare yivuganye mugenzi we ndetse yivuganye afande we bitewe nuko amuziza ko umushahara atarimo arahohabwa mu buryo bwiza cyane kuko hari hamaje gushira amezi asaga atandatu adahabwa umushahara ndetse kugeza ubu ngubu kikaba ari ikibazo gikomeje kugenda kigaragara mu gisirikare cya Republika iharanira demokarasi ya Kongo. Ku murongo wa telefone rero ndi kumwe na mugenzi wanjye Bwana Aimable aho agiye kutugezaho amwe makuru akomeje kugenda avugirwa ku butaka bwa Republika iharanira demokarasi ya Kongo byumwe ko mu ntambara ikomeje kugenda ihuza igisirikare cya Republika iharanira demokarasi ya Kongo ndetse n'umutwe twaje intwaro wa M23 abandi bakomeje kugenda bahanganira mu bice bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero ni ibintu bidasanzwe tugiye kumva rero bimwe bikomeje kugenda abivugirwa ku butaka bwa Republika iharanira demokarasi ya Kongo. Bwana Aimable wiriwe neza. Aho ngaho rero amakuru akomeje kugenda havugirwa na yahe kuri iki gicamunsi dore ko hashize amasaha atari make cyane ni byinshi rero bikomeje kugenda bihabera tubwire amwe muri amakuru agezweho aka kanya. Yego yego urabona yuko ibintu bya hindisho igisigare cya Kongo fasite cyakoze kuri imijiki ndetse kandi kigira gutya cyunguka ikitwa imbaraga zitaduze ku ruhande rwa monisco ndetse na sadeke yongerewe ingufu ku ruhande rwa monisco iri kubafasha urabona yuko ibintu bikomeje kugenda bikomera ku mpande zifatira igisirikare cya Kongo fasite ariko nanone masisi imirwano binovari hafi ya karehi imirwano ikomeye cyane ndetse n'ahitwa mu kibaya naho igisirikare cya Kongo fasite gikomeje gusubiza intwaro inyuma ndetse n'abasirikare abenshi b'abasuzuma kugira ngo barebe yuko bashakira ubuzima muri biriya. Reka duhere kuri uku nguku gukomeza cyangwa se guhabwa inkunga kwa SADC ndetse amakuru bagenda avuga kwa Imunisco ikomeje kugenda ihereza nyine ubufasha SADC ku byerekeranye no kuba SADC iri hari ku butaka bwa Republika iharanira demokarasi ya Kongo mu kubungabunga amahoro ndetse kugeza ubu ngubu izo mbaraga zikomeje kugenda zizanwa cyangwa se ubufasha hari cyo ubona burimo buratanga wenda kuri iyo nkuru turamburireho utubwire muri rusange. Ni ukuvuga ngo ziri kugaragara nta musaruro muzima ubufasha bwa sadeke cyangwa se n'iyi monisco iri kugerageza guca ku ruhande rwa sadeke kugira ngo ifashe cyane uruhande rw'igisirikare cya Kongo fasite batanga intwaro ndetse batanga n'ibisubizo. Yego urabona yuko ibintu bikomeje kugenda biba bibi cyane nta kintu na gitoya biri gufasha ahubwo uko bakomeza kugenda bongera umuvuduko wo gufasha Sadeke nibyo Sadeke ikomeza kugira imbaraga zo kurwana yizeye ngo bufashe guhabwa na monisco wenda bwakwizerwa ariko urabona yuko nta cyizere kizima wavuga yuko ibintu byagenda neza ku ruhande rw'igisirikare cya Kongo fasite cyangwa abafatanyabikorwa ba monisco yaba yinjiye muri ino mirwano. Wenda reka tugaruke kuri deployment zakozwe muri iki gitondo n'igisirikare cya Republika iharanira demokarasi ya Kongo kugeza amagingo angahe n'uhe mwuka uhari aho ngaho mu bice bigiye bitandukanye bikomeje kugenda biberamo isibaniro ry'imirwano. Ni ukuvuga ngo umwuka uri muri ibi bice nta wundi. Yego mu bice biri hafi hano by'umwihariko kugira ngo ndikoza mu bice bya hano sacyo kuko ni naho muri ino minsi imerereye muri ino misozi hafi na za ruhonga ndetse na za karanze. Yego hanyuma yuko intare zasarambwe zifite gutya zigakora operasiyo yitwa akamashu yo guteka igisirikare cya Republika Kongo FARDC mu bice byinshi bitandukanye bishaka kumviramo kuko urabona yuko nyuma y'igisirikare
kumecha kwa mwazi kufunguru no muhanda chake kishanga kwenye cheza mira misozi hezuru za jorigwe kwa misozi hezuru na za mihanga neseno hezuru chane ya za urungu kusiwa jeza mnambra yego nima yukuru ugamba runamiti kikaisha kwa mwazi kwa kakechileza yuko wa chano za kitu mili abasirikare benshi bakahasakira hariya za kabuba ndetse na za kazinga bakaba bakataka imisozi na za karengera za bikaniro bakazamuka bataka imisozi yose igize teritwari ya Masisi kugira ngo barebe nibuze yuko M23 bayiteje umutwe bakagaba ibitero mu bice igitemo umutekano ku rwego rwo hejuru kuko bazi yuko ikiba kirangaje gusuma umutekano w'abaturage noneho babona yuko n'ubundi igisirikare cyabona cy'uyu mutwe cyabona kacha kongo mbarje se cyurembeje bagahita bahunga icyo cyasakiye yego aziko ibintu bimeze nk'uko iki kacha kongo mbarje se cyageze kugira ibyo cyo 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 za bitumbara bazamuka za kiro bizanya kajanga n'icyo cyo kuri hano za bunyore na hafi cyane hari ya mutyo bya zakaho ngo uzamuke za kauma ndetse mu bindi bice bya hano bya bindi cyete cyo mu cyo dutandukanye bagerageza gusonaho bashiringa barasa makompora mu cyo dutandukanye twamashyamba kugira ngo umutwe mugezuwa n'umva ibintu byakaze wende ube wava mu bice ucunde w'umutekano byo kurinda uduce n'igisirikare cya Kongo kwereke gishaka kunyuramo kugira ngo kibije muri sake ibi byose wende mugezuwa uri kubitwaramo neza ukurikije uburyo cy'operasiyo karundura zikomeje kugenda zikorwa n'uno mutwe kandi ukabona yuko M23 ikomeje no kwahitana abasirikare benshi kuko guhera mu rukerera igisirikare cya Kongo kwereke cyerekeza abasirikare hariya muri za misozi yasaka ibyo biri hariya hafi y'imisozi ya za kibindo ibintu byaje by'abantu benshi cyane kuko haracyabarurwa imirambo y'abasirikare benshi cyane barenga hafi 29 baguye ku rugamba kandi ibigaragara ni uko abaguye muri ibyo bice ni abambaye impuzankano z'abakomando igisirikare cya Kongo Polisi bazwi ku izina ry'abasirikare Abasirikare benshi bakomeje kugenda bagwa ku mirongo y'imbere ku rugamba bo ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa baharibo harimo abasadeke abarundi ndetse n'abawazarendo ibi byose bikomeje kugenda bigaragara igisirikare cya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo gikomeje kugenda gitakaza ese ku ruhande rw'umutwe twaje intwaro wa M23 aho nta abasirikare batakaza ku mirongo y'imbere ku rugamba Rwanda rw'ineza zarangwa bya kugora kumva ngo umusirikare waho yapfuye uko barabizi neza yuko ari bakeya kandi bakeya bazi icyo baranya ndetse n'icyo barwanira yego niyo mpamvu rero wagerageza gukora buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo hataza kubaho itakaza rikomeye kuko umusirikare umwe wa M23 afite agaciro rwose karuta abasirikare kugira ngo bagera ku 2000 cyangwa bitatu igisirikare cya Kongo FARDC yego ukurikije imyitozo baba barahawe ugakurikiza uburere baba barahawe bugaragaza yuko n'ubundi bagomba gukora buri kintu cyose gishoboka kugira ngo barwane n'umwanzi kandi barwane bagamije kumutsinda kandi barwane batagamije gutsinda inyuma biragoye kuba wakumva ngo M23 yatakaje kuko akenshi niyo imyitozo yabaye ntabwo tugerageza kwataka begera cyane igisirikare cya Kongo FARDC barwana mu buryo bwa tekinike cyangwa se birukanka berekeza mu bice bitandukanye by'amashyamba kugira ngo n'ubundi babashe kubitsinda mu mashyamba atandukanye cyangwa babashe kubihisha mu ndage nyinshi zitandukanye cyangwa se babirukanze baberekeza mu byerekezo M23 birimo hanyuma baze kwisanga baguye mu gace cyangwa se baguye mu kiziga M23 kiba yakoze cya Abushi kiba yakoreye mu mashyamba menshi atandukanye by'abari hano muri Masisi Amakuru bakomeza kugenda avuga ko intare za sarambwe zifite ubudasa mu byerekeranye n'imirwanire ndetse bakaba bafite tekinike zigiye zitandukanye nko kurwanira mu misozi akaba ari abahanga bakomeye cyane ndetse no mu byerekeranye no kwihisha no kugaba ibitero mu buryo butunguranye cyane ibi ngibi rero bikaba bikomeje kugenda bihereza umutwe w'intare za sarambwe cyangwa se M23 gukomeza kugenda urwana cyane ndetse unatsinda ku mirongo imbere ku rugamba ho ubu ngubu hari kumo harabarurwa uduce cyangwa se imidugudu isaga ijana cyangwa se narengaho intare za sarambwe zimajije kuba zakigarurira ndetse magingangaya y'amakuru akaba akomeje kugenda avuga ko no mu bindi bice bigiye bitandukanye aho barimo barakorera imirwano barimo barasatira na Goma muri rusange nk'uko intego ya M23 yifuza no kwigarurira uriya mujyi wa Goma ukomeye cyane ndetse kugeza ubu ngubu namwe makuru abakomeje kugenda
biravugwa ni mu gihe kandi mu yandi makuru tubafitiye aka kanya nuko umwe mu basirikare b'igisirikare cya FARDC yivuganye afandewe rero ni nyuma yuko rero uyu musirikare yaramaze amezi asaga ataratu adahabwa umushahara ndetse kikaba ari ikibazo gikomeje kugira kigaragara muri iki gisirikare cya FARDC kuba bamwe mu basirikare badahabwa umushahara ku gihe kikaba rero ari ikibazo gikomeje kugira gifata urwego rukomeye cyane uru musirikare rero akaba yafashe umwanzuro kwivugana afandewe ndetse akaza kumurasa amasasu asaga 13 yose ndetse ibindi bikaza kuba byagiye bigaragara ku mbuga nkonyambaga zigiye zitandukanye aho rero bagaragazaga uyu umusirikare wa Rashe afandewe mugiye kandi mu yandi makuru dukomeje hari inama irimo iraterana ndetse yabaye ku itariki 21 ndetse n'uyu munsi inama ikaba iri kubera muri Angola ikaba yahuje u Rwanda cyangwa se intumwa z'u Rwanda n'intumwa za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibi byose rero no kurebera hamwe uburyo bashobora kurebera hamwe uburyo bashobora gukemura ikibazo gikomeje kugaragara ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu ntambara ikomeje kugenda ihabera ndetse ikomeje kugenda isiga abaturage bakomeje kugenda babaho mu mibereho mibi cyane ndetse kugeza amagingangaya kikaba ari ikibazo gikomeje kugenda gifata urwego rukomeye rero u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bari mu biganiro muri Angola ndetse bakurira hamwe uburyo bashobora gukemura iki kibazo mu buryo burambye dore ko mu minsi ishize ku itariki 30 z'ukwezi kwa kare mu mwaka 2024 bongeye gukora inama bari bakoze inama ndetse baza gufata umwanzuro w'uko ku itariki 4 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka 2024 bagomba kubariza byerekeranye n'agahenge ndetse ibi byose ntago byigeze byubahirizwa ku ruhande rw'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo intambara yarakomeje ndetse kugeza amagingo aga ibibazo kabikomeje kugenda biba ibibazo bikomeye cyane gusa turacyategereje kugira ngo tubanze tuze kumenya ibyerekeranye n'imyanzuro ibuze gufatirwa muri inama ikomeje kugenda ibera muri Angola rero ubwana Emabre dukomeje n'andi makuru dukomereze mu bindi bice bigiye bitandukanye mu andi makuru akomeje kugenda ahavugirwa Yego. Haje kusangamo abasigare bagera ku cyenda bitugeje Repubulika ya Kongo baje tevo ba kuri cyano cy'ikintu bugambanye ukomeye kugira ngo cyitwe cyo neza agace kamwe cyo kiri hano kaba cyangwa cyo kimwe cyana yera na kaba bari bereke zaba cyo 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 cy'amagana yego baje cyo bagashyira muri bido cyo barangiza bakagira gutya bagahita abambura abasigare cyinshi n'aho bari bazanye muri cyano cyo cyashyize cyo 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 yero ni zakuru cyose gikomeye kuko ineza sarambi ikoresha cyose byari bitari ya kibashi cyose ni kuvuga ikwaru ngira kuri ikintu ndetse n'imbunda noya n'ibindi harimo n'imyambaro ya gisirikare n'ibindi bikoresho bitandukanye ibi byose ni 23 yamaze kurushya mu mwaka wa 2023 birabivuga iti ubwo bagiye kuza dukora akazi kacu ku buryo bwa kinyamwuga n'andi mahanga yo kuzajya dufata amategeko ngo dutangaze cyangwa dufate ngo dufashe ikitwa intasi mu bice duherereyemo ngo dutangaze cyangwa twigarurire ibice byinshi ngo dutangaze gutyo niyo mpamvu ubona imidugu imwe n'imwe yafashwe muri bino bice hafi hano za kikubo hano za kacaca no mu bice byegereye za muri kurumbu no mu bice byegereye hariya za rugero yego M23 ikigize ikintu ibivugaho cyangwa se ngo tugire amakuru ibitangaza bigira abantu benshi baba bari hafi y'aho M23 kiri gukora urabona yuko ariyo ntego noneho bagarukanye nubwo ngo n'ikitwa bomba dushobora kumva tukumva noneho yafashwe amana bya bindi bivuga ikavuga ati gahunda gusa kimwe cyangwa n'umwaka ugafata urabona yuko bomba rwose igihe gikurikiranye yuko amashyamba yanoze n'urugari hafi ya za rusayo M23 ikomeje kuyogoga Bwana Emabre rero reka tugushimire kubw'amakuru meza utugejeje kuri iki gicamunsi
Dushimira abakunzi bacu badukurikiranya aho muherere hose, niba utari wakanda subscribe nyamuneka yikande nimugaragaye kuri YouTube channel yacu bwa mbere, bityo tuzifasha kubana amakuru agiye atandukanye tuba tugenda tubategurira. Ibyiza nibyo tubagezaho, ni amakuru kandi aba yizewe gatanu kuri gatanu. Reka tugushimire cyane kuba wadukurikiranye, turongera kubana amasaha ari imbere tubagezaho n'andi makuru arebuze kuba agezweho.